Yesu ashimwe bene data, ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu, cyane cyane aba mama mbifuriza umunsi mwiza, nanabashimira cyane cyane kubwo ibyiza kuba mwatugaragarije kuri uyu munsi w'aba mama. Nshimye Imana cyane rero ko nanjye mbonye akanya ko kugira ngo nganire namwe ku ijambo ry'Imana, ariko cyane cyane nanjye nibanda ku ba mama. Uyu munsi ndashaka kuvugana n'aba mama bategeye amatwi kugira ngo twumve icyo umwuka ari kutubwira. Imana ishimwe. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero tubanze dusenge. Mana, turagushimye kuri uyu munsi mwiza w'aba mama, tugushima uburyo ukunda aba mama, uburyo ubitaho, uburyo wabahaye impano zitandukanye zo kugira ngo babakore kandi bungure ubwami bwawe. Urakoze rero ku ijambo tugiye kumva. Reka duturize imbere yawe, ugire icyo utwigisha kandi twumvire, kandi tujye dushyira mu bikorwa, kandi kugira ngo icyo wari cyose kigiye kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, dusoma mu itangiriro ibice bitatu. Ibice bibiri. Itangiriro ibice bibiri, umurongo umwe wa 18 tugiye kuvugaho. Imana irema Eva. Kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Iryo ni ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho mu minota mikeya. Tugiye kuganira ku mufasha umukwiriye. Umufasha umukwiriye. Ngira ngo hari ntabwo ari ukubwiriza nk'uko hari nsanzwe mbikora. Tugiye kwiga. Ngiye kwigisha mu kanya gatoya. Ijambo Imana yampaye uyu munsi ni ukuvuga ku ndangagaciro z'umufasha ukwiriye, hamwe no gusenga no gusengerera ijambo Imana yampaye ibyo kuvuga. Tugiye kuvuga ku bintu icumi, indangagaciro icumi ziranga umufasha umukwiriye. Umufasha umukwiriye twitwa abafasha. Ni ko Imana yatwise. Imana yaremye umugabo, ibona ko atari byiza ko aba wenyine, iramusinziriza, imukuramo urubavu, ihinduramo umufasha umukwiriye. Irareba ibona aramukwiriye. Imana niyo itanga abafasha bakwiriye. Ariko reka mbabwire bene data, ba mama cyane cyane, indangagaciro ziranga umufasha ukwiriye. Ngira ngo cyane cyane ubu ngubu ndavugana n'abasenga, ndavugana n'abamenye Yesu, ndavugana n'abana b'Imana, ndavugana n'abafasha b'abakristo bubatse ingo za gikristo, ariko kandi n'abandi bumvireho n'abataraciye mu buryo bwiza bashobora kubikora neza, kandi nabo bakabafasha bakwiriye, kandi bakajya no mu murongo w'Imana. Imana yampaye ibintu icumi ngomba kuvugaho biranga umufasha ukwiriye, kugira ngo twisuzume turebe niba tubifite cyangwa niba hari aho tugomba gukosora, kugira ngo koko tugaragare nk'abafasha bakwiriye. Imana idufashe, Imana idusobanurire, Mwuka Wera ze asobanure. Njye ndi umuntu buntu, ariko Mwuka Wera agerageze kudusobanurira, natwe tugerageze kumva. Icyambere rero nabonye kiranga umufasha ukwiriye ni ugusenga. Icyo ni cyo cya mbere. Umufasha ukwiriye agomba kuba ari umunyamasengesho, agomba kuba asenga, agomba kuba agira umwanya wo kwihana n'Imana agasenga, kubera ko
Ini ndangagaciro ya mbere iranga ufasha ukwiriye. Kuberako indangagaciro yo gusenga ni igushoboza kuzuza izindi ndi buvugeho icyenda zikurikira. Iyi yo gusenga ni igushoboza kuzuza zazindi icyenda zikurikira kugira ngo uburu umufasha ukwiriye. Imana itugirire neza. Umufasha ukwiriye agomba kuba ari umunyamasengesho. Agomba kuba azi gusenga. Aba agomba kuba azi kwiherana n'Imana. Agomba kuba azi kuvugana n'Imana. Kuberaho gusenga no kuvugana n'Imana. Agomba kuba ari umwinginzi. Agomba kuba azi gusenga. Agasenga mu buryo bwose. Agasengera ubugingo bwe. Agasengera umutware we. Agasengera abana kuba bafite. Agasengera umuryango. Agasengera igihugu. Agasenga mu buryo bwose. Mu buryo bwose bwo gusenga. Mufasha ukwiriye agomba kuba ari umunyamasengesho. Iyo ni indangagaciro ya mbere iranga umufasha ukwiriye. Umuntu uzi kuvugana n'Imana. Kegera Imana agatakamba. Akagira ibyo aririra. Akaririra ibizira biri gukorerwa mu isi. Agasengera ibibazo abantu bafite. Akaba umunyamitwaro, akikorera abandi imitwaro, akaba umunyamasengesho, mufasha ukwiriye. Gasengera urugo rwe, mufasha ukwiriye. Icyo ni cya mbere. Indi ndangagaciro iranga umufasha ukwiriye ni ukurangwa n'urukundo. Urukundo. Mufasha ukwiriye agomba kugira urukundo. Agakunda abantu. Akagira urukundo. Mbere na mbere agakunda Imana. Agakunda Imana, akagira urukundo rukunda Imana no kuyegera. Agakunda umutware we. Agakunda abana be. Agakunda umuryango. Agakunda n'abantu muri rusange, agakunda bene se, ko bafatanyije umurimo w'Imana. Agakunda abantu. Iyo ni indangagaciro ya kabiri iranga umufasha ukwiriye. Urukundo. Kurangwa n'urukundo. Indangagaciro ya gatatu ni ukugira ubwenge. Umufasha ukwiriye agomba kurangwa n'ubwenge. Jambo ry'Imana katubwira mu migani ngo umugore w'ubwenge yubaka urugo. Umugore w'ubwenge niwe wubaka urugo. Mufasha ukwiriye rero agomba kugira ubwenge. Agatekereza. Akajya agira igihe cyo gutekereza. Tekereza ku byo akora. Gatekereza ku byo avuga. Akagira ubwenge butekereza. Ubwenge bushishoza. Ureba igikwiriye. Kumenya igikwiriye mu gihe gikwiriye. Kugira ubwenge. Kugira ubwenge mu magambo avuga. Kugira ubwenge mu bisubizo atanga. Kugira ubwenge mu bibazo abaza. Kugira ubwenge mu mibanire ye n'abandi. Kugira ubwenge. Ubwenge ni bwo bwubaka urugo. Umufasha ukwiriye agomba kurangwa n'ubwenge. Akamenya uko yitwara mu bihe bitandukanye. Akamenya uko atwara umutware we mu bihe bitandukanye. Akagira ubwenge bw'uko asubiza. Mufasha ukwiriye agomba kurangwa n'ubwenge. Ubwenge akajya yubuka ubwenge. Ndetse agakunda no gusoma. Abantu bigiye ntabwo bakunda gusoma. Ngo asome iby'imibani, iby'ingo. Asome uko zubakwa. Asome. Yunguka ubwenge. Agira ibindi amenya atarazi. Acukumbure mu ijambo ry'Imana harimo ubwenge. Mufasha ukwiriye agomba kugira ubwenge. Imana idufashe. Icya kane, indangagaciro ya kane iranga umufasha ukwiriye ni ukwihangana. Umufasha ukwiriye agomba kurangwa no kwihangana. Indangagaciro ikomeye cyane, kwihangana. Impamvu ingo zisenyuka muri iki gihe bikemera ni uko abantu babura kwihangana. Ariko umufasha ukwiriye arangwa no kwihangana.
akihanganira umutware, akihanganira abana, akihanganira imiryango, akihanganira ibibazo, akihanganira ibyo ahura nabyo mu burwayi, akihangana mu bukene, akihangana mu kubura imyambaro, akihangana. Umufasha ukwiriye arangwa no kwihangana. Ukihangana muri byose, bibazo byaza ukihangana, ugasenga kwihangana. Ndanga gaciro y'umufasha ukwiriye kwihangana, gashinyiriza. Imana idufashe cyane. Mufasha ukwiriye kwihangana, kandi Imana yaturemanye iyo ndangagaciro. Aba mama kwihangana, kuko burya Imana kuba yarabwiye umugore amaze gukosa ikamubwira ngo uzajye ubyara ubabara ibise, babizi barabizi, niba wihanganira ibise n'uburyo biryana, ukihangana kugeza ubyaye umwana ukamubona, wabona ugaseka ukishima ugasa nk'ubyibagiwe, aho harimo ikintu gikomeye cyane cyo kwihangana. Wagombye kwiremamo n'ubundi kwihanganira n'ibindi. Niba wihanganira ubwo bubabare bukakurya ukihangana, wagombyemo no kwishyiramo izo mbaraga zo kwihanganira n'ibindi. Imana idusobanurire. Mufasha ukwiriye arangwa no kwihangana. Indangagaciro ya gatanu y'umufasha ukwiriye ni ukuganduka. Bagore, mugandukire abagabo banyu. Kuganduka, kuba. Iyo ni indangagaciro y'umufasha ukwiriye. Kuganduka, kubaha. Kubaha. Cya mbere ni ukubaha Imana. Yeza ku mwanya wa mbere, kubaha Imana. Ubundi ukubaha umutware wawe, kubaha abana Imana yaguhaye ukabubaha, nabo kubahwa. Ntubirengagize, ntubasubize inyuma, ukabubaha. Kubaha abakozi b'Imana kubera umwanya bahagazemo, kubaha bene so, kubaha abakuyobora, kubaha umuntu wese. Umufasha ukwiriye arangwa no kubaha no kuganduka. Kugandukira abamuyobora, kugandukira mutware we, kuganduka. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Indangagaciro ya gatandatu ni uguca bugufi. Guca bugufi. Mufasha ukwiriye arangwa no guca bugufi. Koroha. Koroha, ukumva ko woroshye. Guca bugufi. Muri wowe ukumva uciye bugufi. Iyo uciye bugufi uha agaciro abandi. Iyo uciye bugufi, ibintu bigenda neza. Iyo uciye bugufi, abandi ubona ko bakuruta. Ni ko ijambo ry'Imana rivuga. Gutekereza mugenzi wawe ahubwo ko yaba akuruta. Imana idufashe. Kumva uri hambo, kumva utiremereza muri wowe, kumva hari abantu bumva ko baremereye, akumva ni igitangaza ukuntu akagendera mu birere. Oya, umufasha ukwiriye aca bugufi. Umufasha ukwiriye aca bugufi, akiyoroshya, akumva muri we aroroshye, akumva. Imana idusobanurire. Indangagaciro ya karindwi ni ukuba umujyanama. Kuba umujyanama mwiza. Umufasha ukwiriye aba ari umujyanama mwiza, agira abandi inama ahereye ku mutware we. Uri umufasha ukwiriye, bivuga ngo umugira inama nziza, muragendana mu bitekerezo, umwungura inama,
umwungura inama zo kubateza imbere, umwungura inama zicyakorwa kugira ngo abana babeho neza mwabyaranye, umwungura inama kugira ngo imishinga yanyu igende neza, umwungura inama mu murimo w'Imana kugira ngo ibintu bigende neza. Umufasha ukwiriye ni umujyanama mwiza, ni umujyanama mwiza. Utaceceka abona hari icyakungura umuryango, utatererana umutware wawe ubona ari mu kazi kenshi, mu bibazo, mu ntambara. Uri umujyanama, mufashe ukwiriye ni umujyanama mwiza. Mena Imana idusobanurire icyamunani. Umufashe ukwiriye arangwa no kubabarira. Umufashe ukwiriye ni umunyembabazi, arababarira ahereye kuba bari kumwe, kamenya kubabarira umutware muri kumwe. Ntabwo ari marayika, ni umuntu, nawe uri umuntu. Mufashe ukwiriye rangwa n'imbabazi, mubabarira aho yateshutse. Imana idufashe, mubabarire kuko nawe izo mbabazi urazikeneye. Turacyari mu isi, turacyakosa hato na hato, natwe tugirirwa imbabazi n'Imana. Yesu yaratubabariye twari babi. Mufashe ukwiriye arangwa n'imbabazi, kugira imbabazi. Gira imbabazi, gira imbabazi umutware wawe, mugirire imbabazi. Gira imbabazi ku bana bawe, n'abana bakosa hato na hato, bagirire imbabazi. Mufashe ukwiriye arangwa n'imbabazi. Gira imbabazi kuba muri kumwe, aho mukorana, aho musengana, gira imbabazi. Mutima w'imbabazi, mufashe ukwiriye arangwa n'umutima w'imbabazi. Kubabarira kandi bigendana no gusaba imbabazi, nabyo biragendana. Kubabarira no gusaba imbabazi biragendana. Uwo mutima wo kubabarira n'umutima wo gusaba imbabazi bigomba kugendana. Mufashe ukwiriye, nawe nuko usaba imbabazi, mufashe ukwiriye. Icya cyenda, mufashe ukwiriye kimuranga kwakira abashyitsi. Turi kuvuga ku mufasha ukwiriye. Umufasha ukwiriye ni ukuvuga ngo Imana nyine ngo imuremere umufasha ukwiriye ngo babane. Kwakira abashyitsi rero nayo ni indangagaciro y'umufasha ukwiriye. Mu rugo rwanyu mama, ni wowe, ni wowe kwakira abashyitsi bireba cyane cyane. Umutima wawe wo kwakira abashyitsi niwe utuma urugo rwanyu rugira inshuti. Indangagaciro yo kwakira abashyitsi mu rugo, urugo rwanyu rukaba nyabagendwa kubera ko mwakira abashyitsi neza, mukabazimanira, mukabaganiriza neza, mukababwira ibyururutse umutima, mukabereka urukundo. Kwakira abashyitsi, mufashe ukwiriye arangwa no kwakira abashyitsi neza. Imana idusobanurire. Icya cumi, indangagaciro ya cumi, kugira isuku. Mufashe ukwiriye arangwa n'isuku, arangwa n'isuku. Mbere na mbere, isuku yo ku mutima. Isuku yo ku mutima ni ukuvuga ngo umutima utamucira urubanza, umutima utarimo ibibi, umutima utagambirira nabi, umutima ukeye, umutima urimo isuku utarimo imyanda. Mufashe ukwiriye arangwa n'isuku, isuku yo mu mutima, nta myanda irimo, nta bucafu, nta matiku, nta nsangano, nta mutima ufite isuku. Ikindi nanone akagira isuku no mu buryo bugaragara bufatika, ibigaragara. Akagira isuku ku mubiri, mufashe ukwiriye. Akagira isuku mu rugo, mufashe ukwiriye. Akagira isuku mu byo akora byose mu rugo, akamenya isuku ye bwite, akamenya isuku umutware we, akamufasha isuku y'abana, kubamenyera ibijyanye n'isuku. Abakiri bato urumva nyine ababishinzwe cyane, ntaterere iyo ngiyo ngo birehekera abakozi. Mufashe ukwiriye arangwa n'isuku. Abana bamaze gukura akabatoza isuku, umufashe ukwiriye arangwa n'isuku. Mu rugo rwe hakaba hari isuku, wahagera ukabona hari isuku, ahantu wareba hose ukabona hari isuku. Mufashe ukwiriye
arangwa n'isuku akaba akeye asa neza yambaye neza ibihesha Imana icyubahiro asa neza isuku isuku ba mama isuku mu rugo isuku mu bikoresho isuku mu mirire isuku mu miryamire mburiri gushashe neza isuku mufashe ukwiriye arangwa isuku bene data mwakoze kumva izi nyigisho navuze ko uyu munsi ni nyigisho tuvuze ku ndanga gaciro 10 ziranga umufasha ukwiriye ngo si byiza yuko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye tuvuze ku bintu 10 biranga umufasha umukwiriye gusenga kugira urukundo kugira ubwenge kwihangana kuganduka guca bugufi kumujyanama mwiza kubabarira kwakira abashyitsi kugira isuku izo nizo ndangagaciro 10 nashaka ko tuganiraho murakoze kubyumva umwuka wera dushoboze kubishyira mu bikorwa kugira ngo tube abafasha bakwiriye by'ukuri kuri uyu munsi wa mama rero ijambo ritugwe neza mwakoze kuza mu nzu y'Imana n'abazaryumva kuri Kwizera Yesu TV namwe rizabafashe turabakunda turabaramukije murabizi ko tubakunda kandi ko dufatanyije kugabura iby'Imana izi nyigisho zihita kuri Kwizera Yesu TV ziratwubaka natwe turazikurikira cyane ari abakorera mu gihugu cy'u Rwanda ari natwe dukorera handi twese turahuza turahuje gushyigikira ubwami bw'Imana adushimira mwese mudukurikira dushimira mwese gutanga ibiganiro tunashimira umunyamakuru mwiza Kerima Bagemahe turagushuhuje mwese Imana ibahe umugisha Imana ibarinde dukomereze hamwe mu murunga umwe wo kwagura ubwami bw'Imana Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushimye kukugira neza bugacya bukira. Turagushima ku uyu munsi mwiza w'abamama. Uyu ni umunsi utunezeza kandi utwibutsa inshingano. Ndagushima rero kunyigisho nziza ziranga umumama ukwiriye, mufasha ukwiriye umwuka wera dushoboze kubishyira mu bikorwa kugira ngo tubashe kubaka ingo neza ziheshe Imana icyubahiro. Urakoze rero, reka ijambo ryawe riherekeshe imirimo n'ibitangaza byose tubizaje mu izina rya Yesu. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi